bakundwa duteranye kuri aya masaha, reka dushimire Data wa twese duhaye akanya ko kongera kwiga ijambo ry'Imana, ahimbazwe iteka ryose. Reka dusenga Imana. Imana Data wa twese uzi ubuntu n'imbabazi, wowe twemereye kwiga ijambo ryawe, uhimbazwe iteka ryose. Turi imbere yawe twifuza gusobanukirwa n'ukuri naho ibihe bigeze. Turi imbere yawe dukeneye gusobanukirwa n'icyakiza imitima yacu. Turi imbere yawe twifuza gusobanukirwa nuko twazaboneka mu ngoma yawe. Utuyobore kuri aya masaha, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Uyu mwanya tugiye gusesengurira hamwe icyigisho kivuga ngo uritaza umugore utaratse, abagore si babandi. Uritaza umugore utaratse. Kwitaza ni ikinyarwanda cyumvikana neza cyane iyo hakoreshejwe bwa buryo bw'abakera hakoreshwaga barasa imyambi n'amacumu, bagiraga ingabo bakagira uko bitaza. Uritaza umugore utaratse rero, abagore si babandi. Hari imikorere n'imiterere yabo, uhereye mu itangiriro ukagera mu byahishuwe. Bibiliya igaragaza abagore babereye inkomyi ubwoko bw'Imana. Imvugo yabo igateza ibyago n'amakuba n'urupfu ku bwoko bw'Imana. Dutangiriye muri Edeni, twahabona umugore witwa Eva wateje ikibazo kiremereye. Imivugire ye yashyize ubwoko bw'Imana mu kaga gakomeye cyane, karimo kwirukanwa muri Edeni, karimo urupfu, ibyago n'amakuba. Mureba amakuba yose dufite akomoka ku mivugire y'uyu mugore, uko tubibona mu itangiriro igice cya 3 umurongo wa 16 kugeza ku wa 24. Yateje ibyago bikomeye cyane. Mu kiganiro gito yagiranye n'inzoka, dusoma mu itangiriro igice cya 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 8. Icyo kiganiro cyakuruye ibyago n'amakuba biherekejwe n'urupfu ku bwoko bw'Imana bw'ibihe byose. Ntiyagize amakenga ngo yibaze, ntiyanatekereje ngo yibuke n'icyo Imana yavuze. Ibyo byaje gukururira akaga inyoko muntu yose rusange, kuko inzoka y'ubwayo yari imaze kumubaza ikibazo kivuga ngo nukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi. Nyamara asubiza ibinyuranye n'iby'Imana yavuze, nubwo hari n'ibyo yavuze biberanye n'ukuri, ariko inzoka ibayuririye kuri ayo magambo, maze ibyago n'amakuba biba bivutse kuri iyi si yacu. Uwo ni umugore umwe. Umugore wa kabiri, ndabaha ingero. Umugore wa kabiri witwa Sara, wahoze yitwa Sarayi. Imivugire ye yateye agahinda gakomeye Aburahamu sekuruza w'amahanga, iteza urwangano hagati ya Ishimeli na Isaka kugeza na bugingo n'ubu. Ibyabo murabisanga mu itangiriro igice cya 16 umurongo wa 1 kugeza ku wa 16, n'igice cya 21 umurongo wa 8 kugeza ku wa 20, ndetse no mu gitabo cy'Abagalatiya cyangwa se mu rwandiko rw'Abagalatiya igice cya 4 umurongo wa 22 kugeza ku wa 31. Imivugire ye yo gutera Aburahamu kurambagiza ndetse no gukumbura no kubengukwa Hagari, kugeza ubwo n'imivugire ye yirukanishije Ishimayeli. Imivugire ya Sarayi, imivugire ya Sara yateje akaga gakomeye cyane. Ntabwo ari byo gusa, uritaza umugore utaratse, abagore si babandi. Turebere hamwe umugore Delila, umugore witwa Delila. Delila yaravuze akaga gakomeye kagera ku bwoko bw'Imana, bihitana ubuzima bw'umunyembaraga Samusoni abanje kunogorwa mw'amaso. Yapfuye ari umucakara, yapfuye amaso yaravuyemo, yapfuye ari umusyi w'Abafilisitiya. Nubwo yasabye Imana ikamubabarira ikamushoboza gusoza neza, ndavuga yemewe nayo, uko mubisoma mu gitabo cy'Abacamanza igice cya 16 umurongo wa 18 kugeza ku wa 22. Delila yateje akaga kubw'imivugire ye. Ntabwo ari abo gusa, iyo tugenzuye tukareba imivugire ya Yezebeli, umusidonikazi warongoye na Ahabu. Imivugire y'uyu mugore yagize impunzi umukozi w'Imana Eliya wari umaze gutsinda no kwica abagabo 850, uko tubisoma mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 19 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3. Umva, imivugire y'abagore iteka ryose yagiye iteza ibibazo. Reba nawe ubyumve neza, nubwo hari abagore bavugaga neza kandi ugasanga bubatse ubuzima bw'umuryango, hari naho umugore yatezaga ibibazo ugasanga ateje ibibazo. Iteka ryose abagore bahoragamwe amaharakubiri, amatsinda abiri iteka ryose yahoze mu bagore. Iryo ni itsinda rimwe rero turi kugenzura. Reba Herodiya,
saba gusa bonyine baciye agahigo ko kugeza mu kaga ubwoko bw'Imana, kuko imivugire ya Herodiya yahitanye ubuzima bwa Yohana wari integuza ya Kristo Yesu, kandi wari umuhanuzi, wari umukozi w'Imana, wakundaga Imana. Imivugire ya Herodiya imucisha umutwe kugeza ubwo nta n'umwe mu bari aho mu runywero bigeze bamurengera. Matayo igice cya 14 umurongo wa 4 kugeza ku wa 9. Ntabwo ari abo bagore gusa rero, tugiye gusesengura mu buryo bw'umwuka umugore maraya ukomeye wicaye ku nyamaswa itukura. Uyu mugore ibimuvugwaho mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 17 umurongo wa 1 kugeza ku wa 18, imivugire ye yahitanye kandi zahitana imbaga nyamwinshi y'ubwoko bw'Imana ku isi, tutibagiwe n'imitima myinshi idafite ibyiringiro yarimbukiye mu binyoma by'uyu mugore Bibiliya yita maraya ukomeye, nyina w'abamaraya. Byagenze bite? Reka dusome ibye mu byumve neza, kuko icyo nashakaga kwari kugira ngo duhinguke kuri uyu mugore mu buryo bwa mwuka wishe imitima myinshi. Uyu munsi wa none bakaba barasinze inyigisho ze, abandi bakaba barapfuye imitima, abandi bakaba barapfuye baramaze kujya hacecekerwa n'indi mbaga nyamwinshi yiteguye kujya hacecekerwa bitewe n'uyu mugore. Umva uko ibyo byanditswe mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 17 umurongo wa 1 kugeza ku wa 18. Handitswe ibya maraya ukomeye uhetswe n'inyamaswa, inyamaswa itukura ifite imitwe 7. Handitswe ngo haza umwe muri ba bamarayika 7 bafite inzanzabya ndwi, arambwira ati ngwino nkwereke iteka maraya ukomeye azacirwaho, yicara ku mazi menshi, niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwe. Anjyana mu butayu ndi mu mwuka, mbona umugore yicaye ku nyamaswa itukura yuzuye amazina yo gutuka Imana, ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Uwo mugore yari yambaye umwenda w'umuhengeri n'uw'umuhemba, yararimbishijwe n'izahabu n'amabuye y'igiciro cyinshi n'imaragarita. Mu ntoki ze yari afite igikombe cy'izahabu cyuzuye ibizira n'imyanda y'ubusambanyi bwe. Mu ruhanga rwe afite izina ry'amayoberane ryanditswe ngo Babuloni ikomeye, nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byo mu isi. Mbona ko uwo mugore yasinze amaraso y'abera n'amaraso y'abahowe Yesu. Iki kintu mucyumve neza, ngo ni umugore wasinze amaraso y'abera n'abahowe Yesu. Gusinda amaraso ni ikigaragaza neza ko ubwicanyi bukomoka kuri uyu mugore. Imivugire ihitana imbaga nyamwinshi. Mubonye ndatangara, byatangaje Yohana ku rwego rwo hejuru. Uyu mugore nuwo mu kihe gihe? Uyu mugore ibyo yakoze ni ibiki? Yahitanye abangana iki? Dore uko byanditswe mu Byahishuwe igice cya 17 ku murongo wa 7 ngo marayika arambaza ati ni iki kigutangaje? Reka nkumenere ibanga ry'uriya mugore n'iry'inyamaswa imuhetse ifite imitwe 7 n'amahembe 10. Iyo nyamaswa ubonye yahozeho, nyamara ntikiriho, kandi igiye kuzamuka ijye kuzimu, ijye kurimbuka. Abari mu isi amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo uhereye ku kuremwa kw'isi, bazatangara babonye iyo nyamaswa yahozeho ikaba itakiriho kandi ikazongera kubaho. Aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga. Iyo mitwe 7 niyo misozi 7 uwo mugore yicaraho. Birakomeye. Umugore yicaye ku misozi 7. Uyu mugore ibyo biteye amatsiko, ariko binateye n'agahinda. Yicaye ku misozi 7. Uzasoma ukoresheje Bibiliya ntagatifu, urebe munsi y'umurongo, urasanga iyi misozi 7 ariyo Roma yicayeho. Byumvikane ko uwo mugore ari Kiliziya Gatolika. Ubishidikanya akoreshe Bibiliya ntagatifu abyumve neza. Uyu mugore wasinze amaraso y'abera ni Kiliziya Gatolika. Dore ngiyi Bibiliya ntagatifu, birebe neza utaza kugira ngo ahari ni ibindi bitabo bijijishije. Ni Bibiliya ntagatifu. Dore uko ibivuga mu Byahishuwe igice cya 17 umurongo wa, twari tugeze ku murongo wa 9, aho ibivuga neza ikabyerura. Bibiliya ntagatifu nta banga igira, nta na rito. Icyo nshimira Kiliziya Gatolika, ndayishima mbivanye ku mutima. Barandika bakavuga bati ngiki kinyoma,
nguko ukuri, wowe nkurikira, ibisigaye sinzi uko biba bizagenda, ariko icyo nzi neza cyo ni ukurimbuka. Dore ngiye uko byanditswe ngo imitwe 7, 17:3, imitwe 7 ni imisozi 7 Roma yubatseho, cyangwa abami 7 bakomeye kandi bayifasha. Ngibi barabyiyandikiye. Nujya kurakara urakarira uwanditse Bibiliya ntagatifu. Reka tujye mbere tubivimuzi. Ya nyamaswa yari ikaba itakiriho, iyo ubwayo ni uwa 8, nyamara kandi ni umwe muri ba bandi 7 kandi arajya kurimbuka. Ya mahembe 10 wabonye niyo bami 10 batarima, ariko bahabwa gutegekera hamwe na ya nyamaswa kandi nk'abami kumara isaha imwe. Abo bahuje inama baha ya nyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo. Bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami. Kandi abari hamwe nawe bahamagawe, batoranijwe, bakiranutse, nabo bazayinesha. Imana ihabwa icyubahiro iteka ryose. Abari hamwe nawe n'umwana w'intama bahamagawe, batoranijwe, bakiranutse, bazanesha iby'uriya mugore, kuko iby'uriya mugore yamennye amaraso menshi cyane. Nuko arambwira ati, ya mazi wabonye wa maraya yicayeho, kuko yicara ku mazi magari, niyo moko n'amateraniro y'abantu n'amahanga n'indimi. Byumvikane ko Kiliziya Gatolika yicaye hejuru y'abantu benshi. Ndavuga iyobora imitima yose, ndavuga iyobora amahanga yose, amoko yose, indimi zose. Niko Bibiliya imaze kubitugaragariza, kandi na Bibiliya ntagatifu biyandikiye niko imaze kubitubwira. Ya mahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga maraya uwo, bimunyage, bimucuze, birye inyama ze, bimutwike, akongoke. Kuko Imana yashyize mu mitima yabyo gukora ibyo yagambiriye, no guhuza inama, no guha ya nyamaswa ubwami bwayo, kugeza aho amagambo y'Imana azasohorera. Wa mugore wabonye niwe wa mudugudu ukomeye utegeka abami bo mu isi. Tubivimuze rero, tubicukumbure. Nshuti mukundwa, aha turahita tubona ikigereranyo cy'umugore, umugore uteje ibibazo, umugore ugereranywa na Babuloni. Kandi mu Byahishuriwe igice cya 18 ku murongo wa mbere ngo, hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye, maze simurikirwa n'ubutware bwe, arangurura ijwi rirenga ati, iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, kandi afashe mu kiganza igikombe cy'izahabu. Iraguye, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Kuko amahanga yose yanyoye inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu. Kandi abami bo mu isi basambanaga nawo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara. Ikibazo twahita twibaza ni iki ngo, ko ari afashe igikombe cy'izahabu, amahanga yose yanyoye izi nzoga gute? Yaranyweye, arasinda. Hirya y'ubusinzi biteza ikibazo kiremereye ku rwego rwo hejuru. Icyo kibazo rero reka bari cyo dusesengura, kuko ari nacyo cyerekana imperuka nyirizina. Aha turahita tuhabona abagore 2. Umugore wa mbere tubona ari mu Byahishuriwe igice cya 12, umugore wa kabiri tubona ari mu Byahishuriwe igice cya 17 n'icya 18. Aba bagore 2 rero nibo bari kuranga ibigereranyo 2. Kimwe kiraranga itorero ry'Imana, ikindi kigereranyo kiraranga itorero ryananiranye kandi ryayobye, ry'irinya-binyoma, rifashe mu biganza igikombe cy'izahabu, risindisha amahanga yose, ryangotomesheje ibyo binyoma amahanga yose, kugeza ubwo amahanga yose anyweye ibyo binyoma. Ahandi tukabona ikigereranyo cy'itorero ry'Imana ryerura ubutumwa bw'abamarayika 3, buri gihe cyose cyagiraga ubutumwa bwacyo. Reba neza, mu gihe cya Adamu yari afite ubutumwa bwagomba kubwira abana be. Mu gihe yari amaze kubibabwira, Kayini na Abeli bamaze kubyumva neza,
bubatse igicaniro mu buryo bumwe, batangiye gahunda y'imisengere mu buryo bumwe, ariko basenga mu buryo butandukanye. Kuko bubatse igicaniro mu buryo bumwe, batangiye gahunda mu buryo bumwe, bisobanuye ko bose bagira insengero, ariko uburyo babubahirizamwo amahame yo muri izo nsengero. Igitambo batambira ku gicaniro cyabo nicyo kibazo kiremereye ku rwego rwo hejuru. Bamaze kubaka ibicaniro mu buryo bumwe, nyamara Abeli yumvira Imana, atamba igitambo kiva amaraso. Kayini agendera ku bushake bwe n'ibinyoma bye, atamba igitambo giturutse mu myumvire ye. Iki nicyo cyaje rero itandukaniro ry'imisengere naho ryatangiriye, bibuha uruhererekane kugeza na magingo aya. Mwumve neza, mu gihe cy'ivuka rya Yesu ubutumwa bwari buhari kwari ukwamamaza Kristo wabambwe, Kristo wapfuye, Kristo wazutse, Kristo wasubiye mu ijuru, kugira ngo bongere berekane neza icyo Kristo ari cyo, bamutandukanye n'abandi bantu bose bavutse. Mu bihe byakurikiyeho habaga hari ubutumwa bwabo. Uyu munsi wa none ubutumwa buberanye n'igihe tugezemo ni ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Kongera kumvikanisha neza, ubutumwa bwa marayika wa mbere bugizwe n'ingingo eshatu nyirizina. Ingingo ya mbere ikaba iri kugaragaza urubanza, ingingo ya kabiri ikaba iri kugaragaza kwirinda, ingingo ya gatatu ikaba iri kugaragaza kongera kuramya Umuremyi twubahiriza itegeko rya kane ry'isabato. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri tukongera gusobanura Babuloni. Babuloni ni iki? Ni idini ryayobye n'ibinyoma byaryo. Ibyo binyoma kandi yateretse amahanga yose, ibyo binyoma bigasesengurwa, bigashyirwa ku mugaragaro. Bimwe muri byo ari byo tugiye kuvuga muri aka kanya. Noneho umugabane wa gatatu w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu rero ukaza ugaragaza ibyago bizasukwa ku bazaba baranyweye iyo nzoga, baranyweye, barakiriye ibyo binyoma byaturutse, ariyo myanda y'ubusambanyi bwe, ariyo myanda y'ibizira by'ubusambanyi bwe. Ababyakiriye n'ingaruka zabyo ni ibyago 7. Kandi twongera tugaruke mu Byahishuwe igice cya 14. Nimumara kubona neza ubutumwa bw'abamarayika batatu burangiye, murahita mubona imisaruro 2. Iyi misaruro 2 rero ni umusaruro w'abazabona ubugingo buhoraho n'umusaruro w'abazarimbuka by'iteka ryose, ariko byagereranijwe no kwengesha ibirenge mu muvure. Reka rero tubisesengure kugira ngo ibinyoma by'uyu mugore bijya habona, bigaragare neza ko twamaze kubibona. Reka tubyumvikaneho kuko twabonye ko ari nyina w'abamaraya. Nyamara wibuke insanganyamatsiko y'icyigisho iravuga ngo uritaza umugore utaratse, si babandi dusanganwe. Ikibazo si abagore dusanganwe, ikibazo njye ndi gushaka kumvikanisha ni uyu mugore maraya ukomeye uvugwa mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Imivugire y'uyu mugore maraya ukomeye rero, nyina w'abamaraya, ihangayikishije ubwoko bw'Imana, yahitanye ibihumbi n'ibihumbi. Itegereze, batangije umutwe w'abajesuiti, umutwe wagombaga kubafasha kurwanya ukuri. Kandi uyu mugore ari we dini Kiliziya Gatolika irashaka ko isi yose ijya munsi y'ubutware bwayo bakayiramya, nk'uko mu mizo ya mbere byatambutse mu myaka 1260 y'akarengane. Kiliziya Gatolika ari ifite ijambo ku mitima yabo. Hari icyo rero bakoze, hari imigambi y'ubupapa muri iki gihe ku ishyirwaho ry'itegeko ry'icyumweru. Umva ibaruwa ya gishumba ya Papa Francis wa mbere. Bwa mbere mu mateka y'isi, mu mateka ya Kiliziya Gatolika nibwo haboneka umupapa w'umujesuiti. Bwa mbere mu mateka ya Kiliziya Gatolika nibwo haboneka umupapa uturutse ku mugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bwa mbere mu mateka y'ubugatolika n'ubuprotestani nibwo haboneka umupapa winjira muri kongere ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika akahafata ijambo akagira ibyo ababwira. Bwa mbere mu mateka y'ubugatolika ndetse no mu mateka y'isi nibwo haboneka umupapa ugera ku mugambi wo guhuza amadini yose, harimo abahindu, abaorthodoxi, abayuda n'andi madini, abayisilamu n'andi madini ya giprotestani yose basenga mu buryo bwo kuzura umwuka. Barimo abapentekote n'andi madini y'uburyo butandukanye basenga mu buryo bwo kubwiriza ubutumwa bw'ivanjiri. Barimo abaevangeliko basenga mu buryo bwa giprotestani gisanzwe. Abaporoso b'amadini yose rusange bamaze kwihuza na Kiliziya Gatolika basinya uburyo bwo guhuriza hamwe
imyigishirize n'imyizerere. Byatumye rero Papa Francisco wa mbere yandika urwandiko rwitwa Laudato Si cyangwa se Encyclical Letter, arutangaza ku mugaragaro rurimo amabanga y'ibyo ashaka kugeraho. Yabyanditse ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2015. Yavuze yeruye ko kugira ngo ibiza bihagarare hirya no hino ku isi ari uko abatuye isi bose basenga ku cyumweru. Byanditswe mu rwandiko rwe kwihindagurika ry'ibihe rwitwa Environmental Encyclical Letter, ingingo yarwo ya 233 na 237. Ngaha aho yabigaragaje ku mugaragaro ngo kugira ngo ibiza bihagarare buriya bwicanye bushire, kugira ngo ibiza bihagarare imvura y'amahindi iri kurimbura umusaruro n'abantu bishire, kugira ngo ibiza bihagarare hirya no hino ikibazo kiremereye gihagarare, ngo nuko abatuye isi bose baruhuka icyumweru. Icyumweru cyaje gite? Cyatangiye ryari? Nibo ubwabo bagitegetse mu mwaka wa 325. Dore ngibi aho biri, ngibi aho biri, mubyitegereze, ngibi aho biri, abari hirya no hino mubirebe neza. Byategetswe n'uyu mupapa Silvestre wa mbere, agitegeka mu mwaka wa 325, kiremerwa ku mugaragaro, gihinduka ikiruhuko shingiro cy'idini ya Kiliziya Gatolika. Saha gusa babigaragaje no muri iki gitabo cyitwa Gatigisimu yabo isobanuye ku rupapuro rwayo rw'126 naho haranditswe ngo umunsi wa Mungu ni uwuhe? Mu Bayahudi umunsi wa Mungu wari Sabato. Kiliziya Gatolika yatoye umunsi w'icyumweru, niyo yawishyiriyeho nk'ikimenyetso n'ikirango cyabo bwite, ndetse bituma nk'uko nabigaragaje mu byigisho byatambutse muri ibi biterane tumaze iminsi dufite, nabigaragaje bituma uwitwa John O'Brien agaragaza amagambo aremereye cyane ngo ese ntibyaba bitangaje abayandi madini bavuga ko bagendera ku kuri kwa Bibiliya baramutse baruhuka icyumweru kandi ari igihangano cya Kiliziya Gatolika. Ubwo byumvikane neza rero ko Kiliziya Gatolika nk'umugore uvuzwe mu gitabo cy'ibyahishuwe nk'idini yayobye ihamagariye abatuye isi bose kuruhuka icyumweru kugira ngo birengagize itegeko ry'umusumba byose, ari ryo tegeko ry'isabato. Uru rwandiko rero ni rumwe mu nzandiko z'ingenzi abapapa banditse bavuga ibyifuzo byabo, baba bifuza ko byagerwaho uko byagenda kose. Akimara kubivuga rero, amaze kugaragaza ko isi yose ihangayikishijwe n'ibiza, ihungabana ry'ubukungu, kandi ko byakemuka ari uko isi yose isenze ku cyumweru, Papa Francis wa mbere yavuze ko ingamba ziri mu rwandiko rwe ku byerekeye ihindagurika ry'ibihe ari iza buri wese, atari iz'Abagatolika gusa. Byahise bigaragara rero ko abatazubahiriza ibiri muri rwa rwandiko ikizakurikiraho ari ukwicwa uko byamera kose. Inshuti mukundwa, wowe uteze amatwi unyumva neza, hari iki byanditswe byera byavuze kuri uru rwandiko no kuri iki cyifuzo? Twibukiranye neza ko ari itegeko ubupapa bwitegekeye, nyamara ubuhanuzi butumenyesha neza ko mu minsi y'imperuka, igihe tuzaba tugeze ku musozo w'igihe cy'inzira, abantu bose bazahamagarirwa kuruhuka itegeko rimwe, ikiruhuko kimwe cy'icyumweru. Ibi rero niba ariko byahanuwe, reka twumve icyo Ellen White yabivuzeho mu gitabo Intambara Ikomeye, ku rupapuro rwacyo rw'icyo gitabo rwa 414 rw'iki gitabo gitoya kugeza 416, aho yasesenguye aya magambo akomeye avuga ngo muri iyi minsi biraruhije kubona umurongo utandukanye biyita abakristo n'abatubaha Imana. Maze hepfo arandika ati, binyuze mu kwizera imyuka y'abadayimoni, Satani yiyerekana nk'uwifuriza kugirira neza abantu bose, akifuza gukiza abantu indwara, kandi ahamya ko azanye idini nshya yo mu rwego ruhanitse ifite kwizera gushya. Nyamara kandi nanone muri icyo gihe azaba akora nk'umurimbuzi w'imitima. Satani nanone akorera mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye. Yigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe, kandi akoresha imbaraga ze zose guteza ibintu byose byo mu gihe
cyose Imana ikibimwemereye. Ubwo Imana yamuhaga uburenganzira bwo kubabaza Yobu, mbega ukuntu imikumbi n'amashyo, abagaragu, amazu, abana byose byayoyotse mu mwanya muto, icyago kigakurikirwa n'ikindi. Imana ni ikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi. Nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova, kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze, ko azahagarika gusuka imigisha ye ku isi, kandi agakura uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye, bakigisha n'abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo. Satani agenza uko ashatse, rero uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe. Igihe yiyereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara z'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero bisigara ari amatongo n'ibidaturwa. N'amaginga ya ari ku murimo we. Satani arateza impanuka n'ibyorezo mu nyanja no ku butaka. Arateza umuriro wa kirimbuzi, arateza umuraba ukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, kubura epfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino ku isi, kandi mu buryo bumwe imbaraga ze ziri ku murimo. Yarari ku mwero w'ubutaka, maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho. Ahumanya umwuka wo mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi, kandi ari nako birimbura. Kurimbura kuzaba ku bantu no ku nyamaswa. Isi iri mu cyunamo, ihindutse amatongo, kuko isi iyononeka ihindutse amatongo, izarimbukana n'ibikorerwamo byose. Isi yandavujwe n'abayituye, kuko bishe amategeko y'Uhoraho ntibubahirize amateka ye, bishe n'isezerano rihoraho. Kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana aribo bateje ibyo byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja bubahiriza amategeko y'Imana ko aribo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi w'icyumweru, bica ikiruhuko cya dimanshe. Ubw'icyo cyateje icyorezo kikazahagarara, ari uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose, kandi ko bakomeza gushyigikira itegeko rya kane baba bateje umunsi w'icyumweru icyubahiro cyawo, bawutesheje agaciro kawo, ndetse ko bahungabanya n'umutekano mu gihugu, kuko bakibuza umugisha w'Imana kandi bakadindiza ubukungu bwacyo. Icyo kirego cya kera rero cyarazwe umugaragu w'Imana kizabyutswa, kandi n'impamvu zizaba ari zimwe. Ikirego cyarazwe Eliya nicyo kirego tuzaregwa, nk'uko turi kubibona kuri uru rupapuro rwa 415. Papa rero nibyo agamije byarahanuwe muri iki gitabo Intambara Ikomeye. Inshuti mukundwa unteze amatwi ubyumve neza, umugambi wa Papa ni uguhamagarira abantu bose kuruhuka icyumweru, kugira ngo isi ishobore kugira umutekano. Kandi icyumweru ni ikinyoma bishyiriyeho nk'abagatulika. Icya kabiri ni ikiruhuko nk'inzoga ya Babuloni banywesheje abatuye isi bose. Icya gatatu ni ikimenyetso cya ya nyamaswa cyangwa cya bwa buyobozi bwa Antikristo. Kucyemerera rero no kukiruhuka ni ukurwanya Imana. Dore rero uko byagenze duhereye kuri iyi nkuru, biragaragara ko ibiri muri uru rwandiko bitagendereye gusa ihindagurika ry'ibihe, ahubwo ubupapa burimo gushaka inzira zose zibushoboza kugera ku kunamirwa n'isi yose, bashyira mu bikorwa imigambi yabwo no gushyiraho itegeko ry'icyumweru nk'umunsi wo gusengwaho n'abatuye isi bose. Ushobora kwibaza uti, ese amadini yose azaruhuka icyo kiruhuko cy'icyumweru? Tumaze kubona ko byahanuwe. Ikibiri biri kurenguriraho ni ukongera kugarura icyubahiro ubupapa bwahoranye mu myaka y'umwijima, kuva mu mwaka wa 538 kugeza mu cya 798, aho bwategekaga leta zose zo ku isi n'itorero ribariwemo. Ibyo rero byateshejwe agaciro ryari igihe inyamaswa yakomerekaga uruguma rwica. Hari ibanga ryihishe rero inyuma y'ibyo ubupapa bwita ihindagurika ry'ibihe, kuko baravuga ngo kugira ngo ibi biza bishire, kugira ngo ibyago n'amakuba bishire. Muri kumva ibiri kubera muri Karayibe, muri kumva ibiri kubera muri Mexique, mwumvise ibiri kubera byabereye muri Haiti, mwumvise byabereye hirya no hino ku migabane itandukanye. Muri kubona ukwicwa kw'abantu b'uburyo butandukanye kuri kugenda kuba hirya no hino ku mitwe yitwaje ibirwanisho. Ari kugaragaza neza ko
iryo hindagurika ry'ibihe rirakemuka ari uko amahanga yose yunamiye ubupapa bakaruhuka icyumweru. Reka mbaze mwebwe abasenga Imana b'uburyo butandukanye, ese muzumvira uguhamagara kwa papa mwirengagiza uguhamagara kw'Imana kuri mu ijambo ryayo? Ese muzemera kuruhuka ikiruhuko cy'icyumweru mwirengagiza ikiruhuko cy'isabato nk'uko cyanditswe muri Bibiliya? Guhatira abantu kuruhuka ikiruhuko runaka binyuranije n'ubushake bw'Imana. Bona nubwo baba bari guhatira abantu kuruhuka isabato kandi yemewe na Bibiliya, binyuranije n'ubushake bw'Imana. Nukunyuranya n'umudendezo w'umutima namuhana. Bona nubwo Imana yaba yarahamagariye abantu kuruhuka isabato, iyo bishyizwemo agahato nukunyuranya n'ubushake bw'Isumba byose. Nshuti mukundwa, ubuhanuzi bubivugaho iki? Satani arateza impanuka. Dore uko byanditswe ngo Satani arateza impanuka n'ibyorezo mu nyanja no ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umurabukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, kubera epfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino ku isi. Ibyo byose biri kuza, yarari kumwe n'ubutaka, niko twamaze kubibona. Kandi ibyo byose bizaza ari ikirego gikomeye. Mwibuke ko byanditswe mu gitabo cya Yesaya igice cya 24 umurongo wa 3 kugeza ku wa 8, byarahanuwe ku isi izanyagwa bitewe no kwica amategeko y'Imana, kandi Satani akaba azabyifashisha. Ibyo twamaze kubisoma mu gitabo Intambara Ikomeye paje 414. Iki gitabo 414 kugeza paje 416 uko byahanuwe. Ibi byose biri gukorwa n'ubupapa. Nshuti mukundwa, kugira ngo iki cyumvikane neza, kurikirana uko abantu batandukanye kandi bakomeye ku isi bakiranye umunezero urwo rwandiko rwa papa. Kandi wibuke ko muri rwo arimo Papa Francisco wa mbere, uyu mujezuiti uriho ubu, yasabye abatuye isi ko bakwiriye kuruhuka icyumweru niba bashaka ku isi igira amahoro n'umutekano, kandi ko niba bidakozwe iri mu kaga ko kurimbuka, kandi akaga gakomeye cyane. Uwari umuyobozi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Barack Obama hari ibyo yavuze, nk'uko byatangajwe n'ibiro ntaramakuru bya Amerika. Yasohoye iyo nkuru ku itariki ya 18 Kamena mu mwaka wa 2015. Yaravuze ati, dufite inshingano ikomeye yo kurinda abana bacu n'abana b'abana bacu ingaruka zangiza ziva kwihindagurika ry'ibihe. Kuri iyo tariki papa yanditse urwo rwandiko akarusohora, na Barack Obama nawe niyo yahise yandikaho urwandiko avuga ati, ndizera ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yiteguye kuba intangarugero mu gushyiramo imbaraga, nk'uko twiteguye inama ku mihindagurikire y'ibihe izabera i Paris mu Bufaransa mu kwezi k'Ukuboza mu mwaka wa 2015. Mfite icyizere ko abayobozi bose b'isi n'abatuye isi bose bazifataniriza hamwe mu kumvira uku guhamagara kwa papa kuturarikira kwita ku isi yacu. Ibi byarabaye, barasinye, barabyanzuye ko aba banyamadini bose, abatagira idini naho basengera bose baruhuka umunsi umwe w'icyumweru. Mu bahanuzi rero tubwirwa ko igihugu nka Amerika kizaba icyambere mu guhatira isi n'abayibamo gushyira mu bikorwa imigambi yose y'ubupapa, cyane cyane kuruhuka ku cyumweru, Sunday worship. Nk'uko byahanuwe ngo mu Byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 12, aya magambo ngo, itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayibamo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Inyamaswa yakize uruguma rwayishe rero nta yindi ni ubupapa. Ntabwo ari abagusa babivuze. Niba mwaramaze kwiga ihuriro ry'inyamaswa ebyiri, inyamaswa yaturutse mu nyanja n'inyamaswa yaturutse mu gitaka, mukaba mwaramaze kumenya ihuriro ry'ubupapa na Amerika cyangwa se n'ubuprotestani, ibi mubisobanukiwe neza. Byabaye rero byamaze kugera ku mwanya wabyo. Ban Ki-moon, umuyobozi w'umuryango w'abibumbye, yavuze iki kuri ibi? Ban Ki-moon uhagarariye umuryango w'abibumbye, uhagarariye UN,
yavuze ko yakiranye ibyishimo urwandiko rwa nyir'ubutungane Papa Francis wa mbere ruvuga kwihindagurika ry'ibihe ko ari kimwe mu bibazo inyoko muntu yose hanganye nacyo, kandi ko ari ikintu kigomba kuganirwaho n'abagize society zitandukanye. Niba yarabyanzuye ari umuyobozi w'umuryango w'abibumbye, rero ibihugu byose byo mu isi bikaba bigengwa n'uwo muryango w'abibumbye, byumvikane ntibikiri ku ruhare rw'amadini, ibihugu byose bizinjiramo. Uyu muyobozi kandi yongeye guhamya ko abantu bose bategetswe kwita no kurinda kuri urugo rwacu ariyo iyi si, no kwerekana ubworoherane ku bakene n'abashavuye bagerwaho cyane cyane n'ingaruka z'ihindagurika ry'ibihe. Bityo umukuru wa Loni yasabye abakuru b'ibihugu gushyira inyungu z'abatuye isi imbere y'inyungu z'ibihugu byabo, noneho bagafata imyanzuro ifite icyerekezo kandi bemeranyije ku rwego rw'isi mu masezerano azasinyirwa i Paris mu Bufaransa mu mwaka wa 2015. Ibi byamaze gukorwa: kwita ku isi yacu, kwita ku bidukikije, kwita ku ihungabana ry'ubukungu, kwita ku kuzana amahoro. Ibi byo ubwabyo ni icyo Bibiliya idusaba, nicyo natwe tuduhirimbanira kugeraho, nicyo natwe dushaka kugeraho. Ariko kubyitwaza bafite umugambi wo guhamagarira abatuye isi bose kwemera ikiruhuko cy'icyumweru, ababyanze bakabahatira kubica cyangwa se kubababaza, kubanyaga ibyabo no kubabuza umudendezo, ibi nicyo kibazo kiremereye, ni nacyo turi gusesengura. Ntabwo turi gusesengura ngo kwita ku isi yacu nibyo kibazo kiremereye, oya, nibyo natwe duhamagarirwa nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga mu itangiriro igice cyaho, igice cya 2 ku murongo w'icyo gice wa 15, aho Imana yabwiye Adamu ngo ahingire Edeni ayirinde. Ibi ni inshingano zacu, kwita ku byaremwe no kwita ku buzima bw'umuryango no kwita ku bidukikije, kwita ku ihungabana ry'ubukungu, kandi no kumenya imihingire ituma dushobora kubona umusaruro, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Abalewi igice cya 19. Iyo dusomye igitabo cy'Abalewi igice cya 19 dusangamo irindi tegeko rikomeye cyane. Ku murongo wa 19 Uwiteka aravuga ati ntuzabibe mu murima wawe imbuto z'amaharakubiri. Bityo rero ku kijyanye n'imihingire dusaba, kandi ijambo ry'Imana ridusaba guhinga imbuto imwe mu butaka tukayibyaza umusaruro, mu kindi gihembwe tukongera tugahinga mwindi mbuto tukayibyaza umusaruro. Ibi rero ntabwo ari ikibazo cyo kwita ku bidukikije, ikibazo ni ukwifashisha ibidukikije byahungabanye, kwifashisha ibyago n'amakuba biri kwisuka ku isi, kandi twabonye ko ijambo ry'Imana rivuga ko bizabaho. Twabonye ko ubuhanuzi bwahanuwe neza ko bizabaho bigahinduka ikirego. None yasoje ubuhanuzi, Papa Francis yasoje ubuhanuzi bwo kwifashisha ibiri kubera ku isi kugira ngo abiprofitiremo, niba ariko ndibivuge iryo jambo simbizi, kugira ngo abone icyanzu muri icyo kibazo, ahamagarira isi yose kuruhuka icyumweru. Utabyemeye ahure n'ingorane. Umva neza, ntabwo ari Ban Ki-moon wabivuzeho gusa. Abayobozi b'imijyi ikomeye ku isi mu nama ifata ibyemezo kwishyirwa mu bikorwa ry'icyumweru bateraniye i Vatikani, nabo bagira icyo babyanzuraho. I Vatikani ku itariki ya 21 z'ukwa karindwi 2015 mu nama yari yahurije hamwe Papa n'abayobozi b'imijyi ikomeye ku isi yose, yabwiye abo bayobozi ko ari ab'ingenzi cyane kandi ko bo ubwabo ari nk'imizi y'ibiti, ko bashobora kuzana impinduka zikomeye no kotsa igitutu abayobozi babakuriye muri za guverinoma mu gushyira mu bikorwa ibisabwa mu rwandiko rwe rw'ihindagurika ry'ibihe. Ibyo murabibona kuri ziriya mbuga aho byakomotse kandi aho byanditswe. Bityo rero umva uko nabo ubwabo babyitangiyeho ubuhamya, nka Meya Michel Landrieu, umuyobozi w'umujyi wa New Orleans wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yatangarije ikinyamakuru Catholic News Service ati hari ikintu gikomeye kizwi ko abayobozi b'imijyi bagira uruhare mu guhindura imigambi no guhindura ingamba ziba zafashwe n'ibihugu zitandukanye. Ubu abayobozi b'imijyi bafite inshingano yo gutuma ibi biri mu rwandiko rwa Papa bishyirwa mu bikorwa. Ngibi uko yabitangaje. Naho Meya Bill de Blasio uyobora umujyi wa New York mu ijambo rye yaragize ati
biragaragara cyane ko twebwe abayobozi b'urwego rwo hasi bo muri za guverinoma zo ku isi dufite ibikoresho byinshi aribo baturage, kandi ko tugomba kubikoresha mu gihe gikwiriye n'iyo guverinoma zacu zaba zishidikanya. Byumvikane ngo bazifashisha abaturage kandi nibo babana muri rusange, bashyire mu bikorwa imyanzuro ya papa yo guhatira abatuye isi kuruhuka icyumweru, kandi byarahanuwe ko hazabaho ubuyobozi bw'idini buzahatira abatuye isi gusenga mu buryo Imana itemera, nk'uko byabaye kera mu gihe cya Nebukadinezari. Abayobozi b'amadini ku isi rero nabo bakiranye ubwuzu ibikubiye mu rwandiko rwa Papa Francis wa mbere, nabo ubwabo bateranye hari uko babyanzuye. Abanyamadini ya giprotestani bakiranye ubwuzu iyi myanzuro, abayobozi b'idini y'abahindu bakiranye ubwuzu iyo myanzuro. Umva uko byaje kugenda. Ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika cyitwa Catholic Herald cyasohoyetse ku itariki ya 29 Kamena 2015 cyatangaje ko umuyobozi w'idini y'abasenga Buddha witwa Dalai Lama mu kiganiro cyari cyateguwe n'ikinyamakuru The Guardian yaravuze ati, nshimishijwe n'imyanzuro ya papa yo kuvugira ibibazo by'ibidukikije mu ruhame. Yongera avuga aya magambo ati, ni byiza cyane. Yasabye abandi bayobozi b'amadini yo ku isi yose atandukanye ko bagomba kwita ku biza bikomeye biri kubera ku isi, ko bifite ingaruka kuri ejo hazaza h'inyoko muntu. Ariko ubu ni uburyarya bukomeye cyane bwa Papa Francis bwo guhamagarira abantu kwita ku biza. Yatanze ingingo shingiro igaragaza ngo kugira ngo ibyo bicike ni uko abatuye isi bose baruhuka icyumweru. Dalai Lama kandi yasabye ibihugu byose byo ku isi ko bagomba kugaragaza uruhare rwabo mu gushakira umuti ibibazo by'ibidukikije nk'uko Papa yabisabye. Yakomeje atunga agatoki ibihugu bitandukanye avuga ko byita ku nyungu zabyo aho kwita ku nyungu z'abaturage b'isi muri rusange. Avuga ko ibyo bikwiriye guhinduka ku kibazo cy'ibidukikije, ariko ko icyo kibazo cy'ibidukikije ari icy'isi yose muri rusange. Murabisanga kuri urwo rubuga aho yabigaragaje. Ku itariki ya 14 Kanama 2015 ikinyamakuru Catholic Herald cyasohoye inkuru ifite umutwe uvuga ngo ibihumbi byinshi byasinye urwandiko rwingingira guverinoma zo ku isi kumvira imyanzuro iri mu rwandiko rwa Papa Francis ku ihindagurika ry'ibihe. Bivugwa ko uru rwandiko rwanditswe mu cyimbo cy'abana bacu b'abakene bo ku isi hamwe n'umuryango w'abatuye isi muri rusange, ruriho imikono isaga y'abantu basaga ibihumbi 53,495 basingiza imyanzuro ya Papa ku ihindagurika ry'ibihe. Iki ni ikibazo gikomeye. Uku kwinginga kurasaba abayobozi bazaba bari mu nama yiga kwihindagurika ry'ibihe ku bidukikije izabera i Paris mu Bufaransa tariki ya 30 z'ukwezi kwa 10 kugeza ku 15 z'ukwa 12 2015, kumvira uguhamagara kwa Papa kuri mu rwandiko rwe kwihindagurika ry'ibihe rwiswe Laudato Si. Ibi byararangiye, byafatiwe imyanzuro, abayobozi baza guverinoma z'isi barateranye babifatira imyanzuro. Aho turi kwerekeza mu ruhande rumwe ni habi, ariko mu rundi ruhande hateye ibyiringiro by'uko turi hafi gutaha iwacu igihe cyageze. Uku kwinginga gusaba bazagira uruhare bose muri iyi nama kwakira neza uguhamagara kwa Papa mu kurimbuka kw'isi bafata imyanzuro ikakaye. Niba Imana yarabitangaje muri Matayo 24, niki abatuye isi bahindura ku myanzuro y'Imana? Ni bande bafite ubushobozi bwo kuvuguruza isumba byose? Dore icyo bashobora guhindura ni kimwe. Niba Imana itangaje ngo isi iranyagwa ihinduka umwirare bitewe nuko bishe amategeko y'Imana, itunze urutoki bereka icyaha cyabo, abatuye isi bagombye kumvira Imana nk'abininiwe bafashe imyanzuro bagahinduka, igihugu cyabo kikagira umutekano. Igihe cyose bazumvira icyo Imana ivuga, isi yose izagira umutekano. Ariko igihe bazasuzugura icyo ijuru rivuga ahubwo bakumvira icyo ubupapa buvuga, nta kabuza amateka azagerwaho. Umva neza, ntabwo ari byo byakozwe gusa. Amasosiyete akomeye yo ku isi yose nabo bayobotse ubupapa muri icyo cyerekezo. Byahanuwe kera bitaraba ngo igikorwa gishyigikira ikiruhuko cy'icyumweru kirakorera urugendo rwacyo mu mwijima. Ababifitemo uruhare bose barahisha imigambi yabo.
ku buryo abifatanya nabo batabona aho kigusha. Ibiteganijwe byacyo bifite ishusho ya gikristo yo gufasha abantu no gusa naho babagirira neza, ariko ubwo kizagaragaza imvugo yacyo ku munsi ukomeye w'urubanza, imvugo yacyo izagaragara ko ari ya Satani. Ibyo byanditswe mu bihamya by'itorero igitabo cya 2 ku rupapuro rw'180 byanditswe na Ellen White. Inshuti mukundwa, muri icyo gihe isi yose izaca bugufi yunamira ubupapa, ibuha ikuzo ry'itegeko ryabwo ry'icyumweru nk'ikiruko shingiro n'ikimenyetso cy'ububasha bwabwo bwite. Ibyo byanditswe mu Byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11. Turatangaza tubamenyesha ubutumwa bwa marayika wa 3 ko mu gihe mugiye kubahiriza ikiruko cy'icyumweru, nyamuneka hari ibyago 7 bizabagwaho. Byumve neza, si ubutumwa bw'iterabwoba turi kubagaragariza, ubutumwa bw'igihe tugezemo, ubutumwa buberanye n'igihe turimo. Ni ugushyira ku mugaragaro ibyaha bya Babuloni, ni ugushyira ku mugaragaro ingaruka ziteye ubwoba z'amategeko yahimbwe na Kiliziya Gatolika ndetse n'ubupapa. Ngibi biri ku mugaragaro. Dore byanditswe mu gitabo Intambara Ikomeye paje 427 ngo buri kuri gushya kwagiye kugira abakwanga n'abakurwanya, ababaga bagize umugisha wo kurasirwa n'umucyo w'ukuri bagezemo barageragezwaga kandi bagategwa imitego. Imana itanga ukuri kwihariye no gutabara ubwoko bwayo. Ninde wahangara kwanga kubutangaza? Imana itegeka abagaragu bayo gutanga irarika riheruka ry'imbabazi zayo ifitiye abari ku isi. Ubu ni irarika ry'imbabazi rya nyuma riheruka, ni ijwi rirenga, ni ijwi rya nyuma mu masaha y'umugoroba w'isi. Ntibashobora gukomeza guceceka rero mu gihe imitima irimbukira mu byaha. Intumwa za Kristo ntizizita ku ngaruka zizabageraho, bagomba gusoza inshingano yabo, ibisigaye bakabiharira Imana. Uyu munsi wa none rero twegereye umugoroba w'isi, imirasire y'izuba ry'imbabazi igiye kurenga. Marayika w'Imana agiye kwigurukira amenyesha Kristo Yesu ko umurimo we warangiye, abera bamaze kubarwa. Ibyo rero tugomba kubitangaza. Paje 425 uzayisome y'iki gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, haranditswe ngo uko niko ubutumwa bwa marayika wa 3 buzamamazwa. Ubwo igihe kizagera ubwo butumwa buzabwirizwa mu mbaraga ikomeye, Uwiteka azakorera mu bikoresho byiyoroheje kugira ngo bifashe imitima yaberejwe gukora umurimo we. Abakozi bakwiriye uwo murimo n'abazarobanurirwa binyuze mu gucushumurirwaho Mwuka Muziranenge, aho kuba ari ababitorejwe mu mashuri. Abantu bafite kwizera kandi bahora basenga bazumva bahatirwa n'umwete mwinshi kujya kwamamaza ayo magambo bahawe n'Imana. Ibyaha bya Babuloni bizashyirwa ahagaragara. Ibi byaha bya Babuloni ni ibiherero. Harimo ikiruhuko cy'icyumweru kivuguruza ikiruhuko cy'isabato Uwiteka yategetse. Korani ntagatifu yemeza neza ikiruhuko cy'isabato, Bibiliya yereka ikemeza ikiruhuko cy'isabato, Bibiliya uhinduza ubw'isi nshya ikemeza ikiruhuko cy'isabato. Yemwe mbonero no kubabwira neza ngo na Bibiliya yera, Bibiliya mpuzamadini ya Giprotestani yemeza ikiruhuko cy'isabato. Ikiruhuko cy'icyumweru ni ikinyoma, ni kimwe mu byaha bya Babuloni. Ikindi cya kabiri ni ukarisitiya, ko papa afite ubushobozi bwo guhindura umugati na divayi mu mubiri wa Yezu n'amaraso bya Yezu koko. Icyo ni icyaha cya Babuloni. Ikindi ni ukudapfa kwa roho. Icyo ni icyaha cya Babuloni, hamwe n'ibindi byaha by'uburyo bwose. Kwifatanya n'isi ni ibyaha bya Babuloni. Byose bizashyirwa ku mugaragaro. Mubyumve neza, ibyaha bya Babuloni bizashyirwa ahagaragara. Ingaruka ziteye ubwoba z'amategeko ya leta hatira itorero kunyuranya n'ubushake bw'Imana, ikwirakwizwa rwihishwa ry'inyigisho z'imyuka iyobya, imbaraga z'ubupapa zikomeza gukora bucece, byose bizatwikurwa bishyirwe ku mugaragaro. Kubera iyi miburo ikomeye, abantu bose bazakangarana. Abantu ibihumbi n'ibihumbi bitigeze bumva ubu butumwa nk'ubu bazabutegera amatwi. Imana ishimwe iteka ryose. Bazumirwa bumvise ubuhamya buvuga ko Babuloni ari itorero ryaguye kubera ibicumuro n'ibyaha byabo, no kubwo kwanga ukuri, no kubwo kwanga ukumva uko kuri, kwanga ukuri yahawe gukomotse mu ijuru. Ubwo nibwo abantu bazasanga abayobozi babo bafite ishyushyu ryo gusobanuza ukuri bati, ese ibi bintu ni ukuri?
Ibi bintu bizateza impaka mu madini atandukanye, bizateza impaka mu cyaro. Abantu bazakangarana batangire babyibazeho bati ibi bintu ni ukuri. Bajye kubaza abapasitoro babo, bajye kubaza abashehe, bajye kubaza abashumba. Ibi bintu twasomye muri Korani, twasomye muri Bibiliya ntagatifu, twasomye muri Bibiliya ubuhinduzi bw'isi, twasomye muri Bibiliya yera. Ibi bintu ni ukuri. Ababwiriza babo, mwababwiriza mwe mwumve neza, nimudahagarara hagati y'abarimbuka n'ijuru ryabatumye ngo mwerekane ukuri nk'uko kuri, muzasukwaho umujinya w'Imana. Ibyago 7 mwe bizabanza gufata. Mubyumve neza, mwitandukanye n'ikintu icyo ari cyo cyose cyo kuyobya abantu. Dore uko byanditswe ngo ababwiriza babo bazabasubirisha amagambo y'amahimbano nk'uko bayabamenyereje, babashukashukisha ibinezeza kugira ngo baturishe imitima yabo izaba ifite ubwoba, kandi bagushe neza intekerezo zabo zibahagurukiye. Nyamara guhera ubwo benshi bazanga kunyurwa n'ayo mabwiriza yashyizweho n'umuntu, babasaba ubusobanuro ku mugaragaro niba ibyo bababwiye bihwanye n'iri jambo ngo ni ku Uwiteka avuga. Imana ibivugaho iki? Abo bayobozi b'idini bameze nk'abafarisayo ba kera bazafatwa n'uburakari bwinshi, kuko ubuyobozi bwabo buzaba bumaze gukemangwa. Bavuge ko ubwo butumwa bukomotse kuri Satani, maze bahagurikiriza imbaraga y'abantu bahindutse isenga y'ibyaha gutoteza no kurenganya abamamaza ubwo butumwa bwiza. Ibi rero niko bizagenda, ni narwo rukurikirane. Amateka rero azisubiramo, idini ry'ibinyoma rizashyirwa hejuru. Umunsi wa mbere w'icyumweru, dimanche, umunsi usanzwe utagira kwera na guke, uzashingwa nk'igishushanyo cy'i Babuloni. Amahanga, indimi n'imiryango yose bizategekwa kuruhuka icyo kiruhuko cy'igihimbano cy'idini Gatulika. Idini ry'ibinyoma aricyo ryo Kiliziya Gatulika izahatira abantu bose gusenga uwo munsi. Ayo magambo muzasoma mu gitabo cyitwa ubusobanuro bwa Bibiliya ku itorero ry'Abadiventiste umunsi wa 7, igitabo cya 7 ku rupapuro rwa 973, cyanditswe mu cya 896. Shuti mukundwa, mu gihe nerekeza ku musozo, byarahanuwe ngo nk'uko gusesekara kw'ingabo z'Abaroma kwabereye abigishwa ikimenyetso cyo kurimbuka kwari kugose Yerusalemu, ni kubwo buhakanyi buzatubera ikimenyetso kigaragaza ko kwihangana kw'Imana kwageze ku iherezo. Ubwo rero Papa yamaze gutegeka ibijyanye n'itegeko ry'icyumweru, kwihangana kw'Imana kugeze ku iherezo. Marayika w'imbabazi yamaze kwigurukira mu buryo atazagaruka ukundi. Nibi bimaze kugaragazwa mu bihamya by'itorero igitabo cya 2 ku rupapuro rw'179, biragaragara neza nk'uko gusesekara kw'ingabo z'Abaroma kwageze Yerusalemu mu mwaka wa 67, ko bizaba byamaze kurangira. Hari hashize igihe gito kigera mu myaka 5 bamenyeshejwe neza ko Yerusalemu igiye kurimbuka. Biragaragara ko itangazo ry'icyumweru n'ishyirwa mu bikorwa ryaryo rizatangazwa ku mugaragaro hashize igihe gito, imbabazi zirangiye. Shuti mukundwa rero, umaze kubyumva neza, niba iki kibazo cyaratangiye kuganirwaho mu mbaraga kandi kikaba cyarahanuwe ko ariko bizagenda, abareberera isi kandi bakabifatira ibyemezo, ubyumve neza ko Papa akaba yaramaze kuvuga ku isi kugira ngo itarimbuka, ari uko ikiruhuko cy'icyumweru cyashyirwa mu bikorwa, tugiye gutaha iwacu. Nsoreze kuri aya magambo aboneka mu gitabo cya Amosi, igitabo cya Amosi, igice cya 3 umurongo wa 7, havuga ngo nukuri Uwiteka Imana ntizagira ikikora itabanje guhishurira abagaragu bayo b'abahanuzi ibihishwe byayo. Mureke twitegure Kristo Yesu ugiye kugaruka, byose byashyizwe ku mugaragaro, byashyizwe habona, twitegure umwami wacu. Imana amori baho umugisha mu izina rya Yesu. Mureke dusenga Imana. Data wa twese, tugushimiye ko wateguye uburyo bwo gucyura itorero ryawe, banje kugaragaza imiburo n'ibizakurikirana byose, kandi ugateguriza abagaragu bawe kongera kubitangaza. Ubutumwa buberanye n'igihe tugezemo bikaba byumvikanye neza, kandi buri gihe cyose kikaba cyarageraga ubutumwa bwacyo. Uyu mugore ari we maraya ukomeye, nyina wa maraya, akaba yamaze gukoma imbarutso yo guhamagarira abatuye isi bose kwamamaza ikiruhuko cy'icyumweru nk'ibendera rya Satani. Tugushimiye ko biduhishuriye, buri wese ubyumvise umushoboze kubigenzurana ubushishozi, yitegure Kristo Yesu ugiye kugaruka, kugira ngo ubwo urugi rw'imbabazi ruzaba rumaze gukingwa tuzabe twemewe nawe. Tubisabye mu izina rya Yesu.